Yes, reka nongere nkwifurize kugira ibihe byiza nshuti mukundwa kuri we udahwema kubana natwe gatanu kandi namakuru akomeje kugenda avugwa ndagira ngo Sicovia ageze kuri ingabire mari immaculé mu byukuri avuze amagambo akomeye cyane ngira ngo mu byukuri abanyarwanda muze kuba mwakumva aya magambo ya Sicovia ateye ubwoba cyane yavuze mu byukuri kuri ingabire mari immaculé na magambo mvuga ko mu byukuri atakagombye kuba yari kuvuga ariko rero uyu mukobwa cyangwa se uyu mudamu Sicovia akomeje kugenda agaragaza ko mu byukuri ari we uriho mu itangazamakuru ndagira ngo benshi muze ko mu byukuri mwakumva amagambo akomeje kugenda akoresha na amagambo wumva ko mu byukuri atari amagambo yakagombye gukoresha kuri ingabire mari immaculé wakoraga mu kigo mu byukuri cya Transparent International Rwanda ndagira ngo ni ikigo cyafashaga abantu benshi cyane mu Rwanda ariko mu byukuri rest in peace kuri ingabire mari immaculé wakomeje kugenda ubabaza benshi cyane mu Rwanda nakomeje kugenda bona mu byukuri benshi bakomeje kugenda bagaragaza amarira n'agahinda kuri uyu mubyeyi mu byukuri witabye Imana yababaje benshi bakomeje kugenda bagaragaza amarira ku matama yabo bakibaza mu byukuri n'icyatumye ingabire mari immaculé mu byukuri yitaba Imana urabona ko ari ibintu bibabaje cyane ni ibintu navuga ko mu byukuri bidashimishije ku banyarwanda bose bakomeje kugenda bagaragaza nyine akababaro gakomeye cyane kuba umubyeyi mu byukuri wafashaga ababyeyi benshi cyane wakomeza kugira mu byukuri aba indashyikirwa mu Rwanda ndetse no ku banyarwanda donc kuraza kumva ari ikintu kibabaje cyane ariko rero ndagira ngo mu byukuri twinjire mu magambo Sicovia abashe kuba yavuga mu byukuri kuri uyu mudamu watabarutse ingabire mari immaculé mu byukuri avuzweho amagambo akomeye cyane ngira ngo tunarebera hamwe ndetse kandi ndaza no kugerageza ngo kinire kamwe mu kavideo ka Sicovia akoresha amagambo nyine avuga kuri ingabire mari immaculé gusa mu byukuri akomeje kugenda abaza abantu benshi cyane mu Rwanda avuga ko mu byukuri abanyarwanda bakomeje kugenda bagaragaza gahinda n'amarira bakibaza icyaba cyatumye uyu mubyeyi atabaruka ariko rero benshi bagomeje kugenda bagaruka ku rupfu rw'uyu mubyeyi ndagira ngo yakomeje kugenda babaza benshi donc ntago ari ikintu nza gutindaho by'umwihariko nshuti mukundwa reka nizera ko urimo kureba iyo video ukaba narangije gukanda subscribe nshuti mukundwa nimba utarakanda subscribe kanda sabone ikindi wibuke no gufungura kuri iyo nzogera notification kugira ngo ntuzajye ucikwa inkuru n'ibiganiro bya GP Impact dukomeza kugenda tukugezaho gatanu kandi n'amakuru ababaje cyane akomeje kugenda yumvikana ndagira ngo mu Rwanda na yindi nkuru iri kuvuga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye uretse mu byukuri inkuru ya ingabire mari immaculé yakomeje kugenda itangaza benshi donc bakomeje kugenda bavuga kuri iyi nkuru bakakomeza kugenda bagaruka ku byaranze urupfu rw'umubyeyi donc nyine benshi bakomeje kugenda bavuga amakuru atandukanye ariko rero ndaza no mu byukuri nagera ku magambo yakomeje kugenda avugwa na MUTESI Sicovia mama urwa Gasabo mu byukuri akomeza kugenda anavuga kuri ingabire mari immaculé mu byukuri wenda ndashyikirwa mu badamu mu Rwanda ndavuga ko mu byukuri ari umwe mu bagore u Rwanda ruhombye ndavuga ko ari umwe mu bantu mu byukuri u Rwanda ruhombye rukaba rubuze ikintu gikomeye cyane kuko niza kureba ingabire mari immaculé yirumwe mu byukuri mu bantu bagize mu ba members cyangwa se umwe mu banyamuryango ba Transparent International Rwanda bakomeza kugenda bafasha ababyeyi muri rusange uraza ko mu byukuri wakumva ko abantu benshi donc bakomeje kugenda bagaragaza amarira n'agahinda bakibaza uti niki cyaba cyatumye ingabire immaculé mu byukuri yitaba Imana benshi rero mu byukuri bakomeje kugenda bagaragaza amarira n'agahinda ari gushoka ku matama yabo uraza kumva mu byukuri kubyakira ko byaje kuba byagorana ariko rero mbere yuko nza kuba nanakomeza ayandi makuru ndaza no kuba mu byukuri nakubwira ko ingabire mari immaculé mu byukuri kugira ngo yitabe Imana biravugwa ko hashobora kuba mu byukuri hagizwe uburangare ku bamutindanye kumujyana kwa muganga uko noza kureba yari amaze iminsi hafi ukwezi kose mu byukuri yarahawe ikiruhuko n'uyu muryango wa Transparent International Rwanda waravuze ko mu byukuri bamuhaye ikiruhuko cy'ukwezi ariko ntabwo bigeze babimenyesha abanyarwanda n'abake ko mu byukuri ingabire mari immaculé arwaye biranumvikana ko nkuko byakomeje kugira bitangazwa n'ibitaro bya CHUB mu byukuri byakomeje kugenda bivuga ko ingabire mari immaculé yaje kuba yavuga ko mu byukuri yahawe ikiruhuko cyangwa se yaje no gukurwa mu bitaro kubera ko babonaga ko mu byukuri indwara arwaye atari indwara yo kumwica babonaga ko mu byukuri indwara arwaye atari indwara yo kuba mu byukuri yamugeza kuri burembe baravuga uti genda ujye kurwarira mu rugo kubera ko mu byukuri turabona ko indwara urwaye atari indwara ikabije cyane ariko ikintu gitangaje cyakomeje kugenda kibabaza abanyarwanda muri rusange benshi uraza kumva ko mu byukuri bakomeje kugenda bagaragaza amarira n'agahinda nyuma yo kumva ko mu byukuri ingabire mari immaculé abadokiteri bari bamuhaye emission cyangwa se bari bamubwiye ko igihe azaza kuba mu byukuri yakumva arwaye cyangwa se akomeje kugenda yumva ari kuremba azongera akagaruka ku bitaro ndetse kandi bakamwitaho nk'uko bikwiye ndetse haza no kuba hagirwa uburangare n'ababyeyi cyangwa se mu byukuri n'abandi bamwitagaho donc baza no kuba bamutindana mu rugo biza no kurangira mu byukuri uyu mubyeyi ingabire mari immaculé yitabye Imana uraza kumva ko ari ikintu kibabaje cyane kuri benshi donc
bakomeje kugenda bagaragaza amarira n'agahinda, bakomeje kugenda bavuga ko mu by'ukuri uyu mubyeyi yatindanywe. Ariko rero nuza kureba uburangare bwo kujya mu by'ukuri uyu mubyeyi yitaba Imana cyangwa se atabaruke, uraza gusanga mu by'ukuri abari bamufite mu rugo ari nabo bagize uburangare kugeza kuri aka kanya. Benshi nakomeje kugenda avuga uti mu by'ukuri baramwirengeje cyangwa se baramuhitanye, n'abamuhitanye yishwe n'uburwayi nk'uko byakomeje kugera bitangazwa n'abadogiteri. Benshi baragaragaza ko yari afite n'indwara nyinshi cyane, yari afite indwara y'umutima, indwara y'umwijima, arwaye mu by'ukuri n'ibintu by'imivuduko donc. Ariko rero nuza kuba wareba indwara y'umutima yaje kugira kuri high pressure, aza kuba yakitaba Imana. Ikintu rero mu by'ukuri njya ngo tunaganiraho, uwitwa Mutesi Sicovia avuze amagambo akomeye cyane, ageze kuri ingabire mari makere. Mu by'ukuri avuga amagambo akomeye cyane, ngira ngo aya magambo ze kubana nayo gukinira ubyumve, kubera ko nuza kureba benshi bakomeje kugenda banumva aya magambo donc barababara abandi bakishima. Ariko mu by'ukuri uwitwa Mutesi Sicovia akomeje kugenda avugwaho n'abatari bake ko akomeje kugira mu by'ukuri aba nawe umwe mu bagore mu Rwanda bakomeje kugenda bakora amakuru neza, ndetse kandi bagakora ibikorwa byabo nk'uko bigombwa. Ndetse ngo uwitwa Mutesi Sicovia arashimirwa na His Excellency Paul Kagame bitewe n'uko nyine ari umwe mu badamu mu by'ukuri bakomeje kugenda bakrata good news cyangwa se batanga inkuru mu by'ukuri zigashimisha benshi. Donc uraza kuba wabona akomeje kugenda akora ku binyamakuru bitandukanye, haba kuri Mutesi Sicovia mu Rwagasabo ndetse na televiziyo ye. Urumva ko nyine donc yakomeje kugera mu by'ukuri avuga amagambo akomeye cyane. Ngira ngo tunarebera mwe mu by'ukuri akomeje kugenda anavugwa kuri ingabire mari immaculé, akomeje kugera mu by'ukuri gushimisha benshi mu Rwanda. Mutesi Sicovia yongeye kugaruka ku nkuru zakomeje kugenda zivugirwa mu Rwanda, ni nyuma y'uko mu by'ukuri hakomeje kugenda hagaragazwa ko umubyeyi mwiza cyane mu Rwanda bari bitezeho ibyishimo, ndetse bari bitezeho no ko mu by'ukuri bazamura u Rwanda bakarwongera mu by'ukuri iterambere rikomeye cyane. Kubera ko nuza kureba Mutesi Sicovia akomeje kugenda yibanda ku iterambere uyu mubyeyi mu by'ukuri ingabire mari makere yakomeza kugenda afasha ababyeyi muri uyu muryango wa Transparent International Rwanda. Mu by'ukuri ndakubwira ko ari umwe mu muryango wakomeza kugenda unafasha abantu benshi cyane. Ariko rero amakuru avuga nuko mu by'ukuri uyu mubyeyi ku munsi w'ejo aribwo yaje kuba yanakitaba Imana, ariko bikababaza abantu benshi cyane. Niyo nkubwira ngo mu by'ukuri ingabire mari makere ni umwe mu bantu mu by'ukuri bitabye Imana cyangwa se batabarutse, bakababaza abantu benshi cyane. Bamwe bagakomoza ko mu by'ukuri ngo ingabire mari makere yaba yishwe, ndetse kandi bakavuga ko mu by'ukuri hari abantu bashobora kuba bamutumyeho imyuka mibi cyangwa se amarozi. Bikaba bivuga ko mu by'ukuri ibi ngibi byose ari bikomeje kugenda bikusanwa. Ariko neza kukubwira ngo icyishe ingabire mari makere ni high pressure of heart, cyangwa se mu by'ukuri kuba umuvuduko w'umutima uko wateraga wazamutse cyane, icyo twakwita mu by'ukuri high pressure of heart. Ndaza kukubwira ko mu by'ukuri muri Transparent International Rwanda bakomeje kugenda bavuga amakuru atandukanye, ndetse kandi nabo bakoranaga mu kazi. Donc benshi bakomeje kujya bavuga ko mu by'ukuri ingabire mari makere mu by'ukuri yishwe n'indwara y'umutima nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa, dore ko na Mutesi Sicovia yakomeje kugenda akomoza ko mu by'ukuri ingabire mari makere yaba mu by'ukuri yagezweho na high pressure of heart, bikanatuma ahita umutima utera cyane mu by'ukuri, bikanatuma ahita abura ubuzima bwe.